Hari abantu bamuhishe, famille yamuhishe bari baturanye, ituma adapfa. Abantu bose bari bahungiye ku kiliziya barabica famille ye, ariko we ntabwo yigeze apfa kuko yari yahungiye mu baturanyi. Rero Inkotanyi zimaze gufata ahantu bari bari, we yigumaniye n'abo bantu ko nta kibazo yari afite. Inkotanyi rero zije zirabakumva bose, zibakura mu rugo, babajyana ahantu bari bagiye kubicira, kuko abandi abari barokotse aho hantu Abatutsi bari barokotse ku kiliziya barabafashe, babajyana mu nkambi Nyagasambu, bajya kubitaho. Abandi abo basangaga mu ngo bose batahunze, bumvaga ko ari Abahutu, barabatwara, kandi ntabwo ari Abahutu, ari Abatutsi benshi. Abahutu babaga barahishe bahunze, barabafata bose bajya kubicira ahantu i Nyagasambu. I Nyagasambu abantu bigeze kuhahungira barabizi, abantu bose bazi story yabo. Aba rescapés batijijisha n'Abahutu bahazi barabizi ko bahiciye abantu benshi, n'abasirikare barabizi, nabo bajya babivuga. Mama wanjye nawe bagiye kumwicira muri abo bantu, hahita haza undi musaza we wari waragiye mu Nkotanyi, ahita amukuramo, aravuga ngo uyu muntu, uyu mwana ariko mugiye kwica ni mushiki wanjye. Bamukuramo. Mama aguma yibaza ngo se ngo abo ngabo bampishe? Baramubwira ngo genda, ngo ubundi wamaraga iki muri aba Bahutu? Icyo kintu mama ahora akizirikana. Mama nta muntu n'umwe ujya uvuga n'abo Abahutu ngo ahita amubwira ibyo bintu. Yarabizirikanye, ndabimushimira, yarabizirikanye. Ntabwo nta na rimwe ushobora kujya kuvuga ibintu ushyizemo amoko ngo areke kukubwira icyo kintu, areke kukubwira ko hari abantu basevinze ubuzima bwe bikarangira babishe. Ariko uvuga ati ntibyibuze iyo mbura ababyeyi ariko bagasigara, kuko n'ubundi nk'aho bari bafashe umwana wabo barangumana. Abo bantu barabishe bose. Ubu se abo bantu ni wenda ngewe nahise nibaza ko aribo Kizito yari ari kuririmba avuga ngo abantu bose bagomba kwibuka, bagomba guhabwa agaciro. Nk'abo bantu ni abantu bari innocent kandi b'Abahutu, ni abantu bari bafite, ntawe nakita intwari zacu, nanjye ku giti cyanjye ko nimba barandokoreye umubyeyi, ariko barabishe.